twahanganye no kubona ibyangombwa by'ibanze cyangwa se ubuzima. Ntabwo ndi bwongere gatozi kubera ko dufite ubuzima, kuko niyo mpamvu turi aha ngaha twicaye aha. Dufite ubuzima kubera ko Leta ituzi, dufite ubuzima kubera ko dukorana na Leta, dukorana mu bufatanye na Leta. Dufite ubuzima kubera ko ibyangombwa byose yaba iyo konti twabibonye barikoresha yanditse mu mazina ya ROLS kandi ubu ntabwo bibaho. Dufite ubuzima bifite aderesi yaba ibiro, yaba umukozi ndetse yaba n'intebe yo kwicaraho, dufite aho tubarizwa. So dufite rero ubuzima na Leta y'urwanda no kugira ubuzima. Tumaze kugira ubuzima cyangwa se turi muri urwo rugendo rwo gushaka ubuzima, twakomeye mu nkokora y'icyorezo ya koronavirusi. Ubuzima busa buhagaze imyaka ibiri ndetse ikabakaba no kurenga, ariko ingaruka zazo zarakomeje. Uyu munsi tuba cyazirimo bitari byo twenyine gusa, ahubwo biri rusange. Icyorezo cyamubajije abantu cyangwa se isi mu rwego rw'ubukungu, mu rwego rw'imibanire ishya byahindutse, mu rwego rw'imikorere ibintu byinshi byahindutse. Turacyari rero turacyahangana n'izo ngaruka. Umurimo kuko muri RDB kuri ziriya sekisiyo za RDB ufite uwo ntabwo ariwo sadeyi. So icyo rero twacyandikiye RDB tubabaza kugira ngo tubasaba ko bagira umwuga ku buryo iyo dushobora kujya kurejisitarira kampani za RDB yanditseho ngo muri sadeyi. Ibaza baranga mu isi ntawe ufite ritomboye mu cyo kuri RDB satifiketi yanditseho ngo ni sadeyi kampani. Ntacyo usibye kode ntibuka neza batubwiye. Iyo uyifunguye kode ukayifungukiriramo uza kubona akantu ka sadeyi. Turabandikiye rero twandikiye ku rubuga rwa RDB badusubiza, kandi batwemera ko iyo kode yakoreshwa ku buryo dushaka. Aricyo twagiraga cy'abanyamahanga baza cyangwa se bashoramari baza bagahemukira muri RDB bakabaza aho babona amakampani akora ibya sadeyi. Ndetse turakorana na Minefra mu ishami rishinzwe ingaga cyangwa se professional bodies. Hariho twitegura ko dushobora kubona sayiri yose iyo hasohotse imyanzuro ya kabineti. Mba nihutira kureba amategeko batoye ko harimo ayacu, kuko urugendo rwo rw'ibanze rwarakozwe twarayateguye ajya mu kigo cy'ubutaka n'abatureberera babihumugisha bakora ibaruwa ibiherekeza amategeko. Icyo gihe hateye kuri imwe twari twakuyemo ibintu byombi, ibigiye guhunga irishyiraho urugaga twabikuye mu itegeko rimwe. Reye bigeze muri cya kigo cy'igihugu gishinzwe kuvugurura amategeko Rwanda ROLS Commission. Ndabashimiye cyane rero dukomeze tugire inama nziza rwose. Umushinga waratanzwe twarawukoze muri komite ndetse na bamwe muri mwebwe mu makomisiyo bawukozeho ushyikirizwa ikigo cy'ubutaka. Na n'ubu umushinga ntabwo bari bawemeza kubera ko hari aho nk'uko ce yabivuze hari aho tugera bakavuga bati hari inyungu z'umuturage zigomba kubanza kubahirizwa, bavuga tugomba kubyitondera kugira ngo tuzatange ikintu kiri rusange ariko tumaze gukoraho research. Twebwe umushinga ubwacu twarawutanze hasigaye gufatwaho icyemezo. Hari ikindi cyari cyifujwe muri iriya nama y'ubushize, hari ugutegura itegeko rishyiraho urugaga Institute of Land Surveyors of Rwanda. Iryo tegeko twafatanije n'ikigo cy'ubutaka
turaritegura muri ukako muri inama y'ubushize twe twamaze twabagaragaza ko iryo teko ryateguwe rigashikirizwa ministere okay rigashikirizwa ministere yari dushinzwe muri ukako bwa mbere twe dufite ministere de terre cyangwa se y'ubutaka yari ishinzwe iby'ubutaka gusa nyuma yahinduka iyo ministere d'environnement cyangwa environment minister ministry of environment bituma noneho bisa naho bisubiye inyuma aho bongeye kongera kurigarukaho badusaba ko twagira ibyo tuvugurura nk'uko chair person yabivuze kugira ngo dutandukanye umwuga ndetse n'igenzura ry'umwuga ibyo byarakozwe rero itegeko rirongera risubira muri ministere ndetse no muri ya komisiyo ireba amategeko niba yanditswe neza ivamo ubungubiriri kwa PM kuba babwiye umuryango nyarwanda wabapima ubutaka ni umuryango watangiye mu mwaka wa 2019 watangiye ufite intego zo gutanga serivisi inoze bijyanye n'ubutaka gupima ubutaka nkuko muyizi igihugu cyacu cyashyize imbaraga nyinshi mu kubara ubutaka no kugira ngo umuntu wese agire ubutaka bwe bumwanditseho muri iyo prosesi rero hari amakosa yagiye akorwa kandi ndetse abaturage bafite gukomeza gukenera serivisi z'ubutaka rero umuryango wavutse kugira ngo uhumbire hamwe aba bapima ubutaka kugira ngo barusheho gutanga serivisi inoze mu bijyanye no gupima ubutaka bafatanije n'ikigo cy'igihugu shinzwe ubutaka imyaka tumaze iyi n'inteko rusange ya gatatu kubera akwawe muri icyo cyorezo cya coronavirus ariko nibyo tuje gukora tumaze guhuriza hamwe abanyamuryango utugeze hafi 170 kandi twitegwa no kwakira n'abandi inama rusange iba buri mwaka ariko ishobora no kuba igihe bibaye ngombwa kabiri mu mwaka iyo ntego ntabwo turagera ko tubyifuza yo guha serivisi nziza abaturage mujyanye no gupima ubutaka ariko ni uruganda turakomeje haracyarimo ibibazo byinshi mu butaka ariko twiyemeje gukurikirana abo banyamuryango bacu batanga iyo serivisi nubwo hakirimo ibibazo biturutse kuri twubwacu nk'abapima ubutaka rimwe na rimwe binaturutse no kudasobanukirwa neza ku baturage abo duha serivisi aho bataramenya ko hari urugaga hari impuguke mu gupima ubutaka zashyizweho n'igihugu na zemewe kugira ngo bakorane nabo turacyabona abaturage batubwira ko bakoranye n'abamamyi bahemukiwe n'abantu batari abanyamuryango bityo nibyo tugihanganye nabyo ariko turacyafite n'imbogamizi zindi zaturutse kuri abasave bwabo cyangwa se apima ubutaka ahubwo biturutse ku mategeko cyangwa se ubuzima gatozi butaraboneka aho tunasaba inzego bireba minisiteri y'ibidukikije ndetse n'ikigo cy'ubutaka kugira ngo dufashe amategeko ngo ubuzima gatozi buboneke bityo turusheho gutanga serivisi nziza kuko murabyumva abantu 670 bari hamwe bakora kandi batanga bafite uruhare rukomeye cyane mu itangira serivisi cyane cyane z'ubutaka kandi turabizi twese umunyarwanda hafi benshi bafite ubutaka ni serivisi rero buri wese akeneye kugira ngo inozwe hirindwe n'amakosa aboneka mu itangire ya serivisi z'ubutaka turasaba ko abaturage bayimenya mbere na mbere bakamenya gukora n'urugaga rw'izo mpuguke turahari kugira ngo tubafashe ndetse tunasaba inzego bwite za leta ku bijyanye n'amategeko kugira ngo ubuzima gato ziboneke dufite kubakorera ubuvugizi turifuza kubakorera ubuvugizi hari ibigo tumaze kuvugana nabyo hari ibigo bikorera muri Kenya hari ndetse na bimwe bikorera no mu Rwanda byagaragaje ko bifite bicuruza ibyo bikoresho bifite ubwo bushobozi turi turavugana uburyo bajya babaha ibyo bikoresho bakishyura buhoro buhoro kuko turashaka kubakoresha ibikoresho bigezweho harimo bamwe ndetse cyangwa se n'abamamyi bagikoresha twadukoresha twa kera tudatanga neza precision
turashaka rero ko bakoresha ibikoresho bigezweho birahenda turabizi kandi ubushobozi ntiburaboneka ariko rwose bashobora bahishiwe naho dusaba inzego za leta kugira ngo badufashe kubona ubwo buzima gatozi dukorana n'amabanki dukorana n'ibigo by'imari maze tujye tubabera abishingizi babona ibikoresho bigezweho batanga serivisi nziza urakoze cyane turimo turakorana n'izindi nzego twatangiye gukorana n'izindi nzego ndetse n'abapima ubutaka bemewe bari mu turere kugira ngo batubere ijisho nabo ubwabo bibere ijisho kugira ngo hamenyekane batanga serivisi mbi bagamije kwica umwuga rwose hari nabo twamaze kubona muri amezi ashize twakoze ubushakashatsi mu turere dutandukanye hari abo dufite twabonye ubu twitegura gukora n'izindi nzego zishinzwe gukurikirana ibyaha kuko n'ibyaha nubakurikiranwe babihanirwe.